Reka dusuhuze mwese abakunzi ba Fine Media TV, mbibutse ko ikiganiro giterwa inkunga na Fine Records. Ngira ngo byose ni ibintu bifatanyirije hamwe kugira ngo tubazanire byiza. Ahangaha murabona imbere ya za screen zanyu turi mu mizi y'ibirunga, na ahantu hari amahumbezi, aho ushobora gutaruka gatoya ugahita uyikorera mu mazi ifuga tuyizamukana. Ndi kumwe hano n'abakinnyi, ngira ngo mwababonye abenshi musanzwemo bazi, by'umwihariko abatangiye kubabona muri filime Urusobe inyura kuri Fine Media TV. Tushaka kugira ngo tuganire muri umwanya wa none, tunamenyane, banatubwire se Musanze bamereye gute, basanze abanyamusanze bameze gute, mu mizi y'ibirunga hari ubukonje bumeze gute. Ariko ndabona nta bukonje bari, nkurikije ko bose mwambaye ama t-shirt yanditseho Fine Media TV. Yeah. Ndabona yanditseho Fine Media, Fine Records. Yeah. Namahoro gasasira. Meze neza, waguye mikro nta kibazo. Bavuze ngo naje amahoro. Ono waje amahoro. Nabonye nyazo. Nabonye nyazo rwose. Naho twanyuze hose nabonye nta kibazo n'iki na kimwe. Nta mukuku, nta kinono haro twageze. Nk'ubu umuntu wagenze mu ndege. Sibyo? Haciye Mungu nanjye nagenza mu mazi. Ibyo ari ibintu ndibuze kugarukaho. Navuze iti kunyishe, wowe uravuze ngo ryiki. Ndavuze ni iti kunyishe. Sorry. Birashoboka kuba yatinya amazi, ariko ubujene twashaka kuba yatinya amazi. Gashaka kuba yatinya amazi. None se ubundi yogagayo mwibasi nayo muri douche. Yabonye amazi magara. Ntarabatizwa. Warabatijwe? Ntarabatijwe we. Sorry. Arabatijwe. Ubujene yabimeze bite mu majyaruguru ya? Uzumva kubyemeye ko atabatijwe. Nuko tantumiye. Ariko bashaka kuba baramubatije nk'igice cyo hasi, igice cyo hasi bashaka aricyo babatije gusa. Makuru nawe ntashobotse. Cyo hasi bakibatuza cyonyine bati. Aho ngaho none. Kandi atwaza Imana ibitabo. Hanyuma ubujene turakwakira kuri Fine Media TV, watangiye kugaragara muri filime y'uruhererekane, wenda sindaza kuyivugaho, we niwe uzi igihe itambukira cyangwa se ni nawe uzi intangiriro yayo. Mu majyaruguru habonye gute by'umwihariko mu karere ka Musanze? Karere ka Musanze narahakunze, harakonja, haba amafu n'amafu ariko arahari. Amafu y'ubugari menshi atandukanye. Abantu bavuga ngo amafu n'amafi, ngo cucuka ndi gukora ikiganiro. Muri Musanze nyine narahakunze, haba ibiryo kandi mu bintu rwose nubahiriza no kurya birimo. Nukuri ndabyubaha. Ni ahantu heza, hakaba ahantu heza cyane ho gukorera. Turi kuhakorera filime yitwa Urusobe. Wow. Ica kuri Fine Media TV. Ni biki byakugoye hano muri Musanze ukihagera bwa mbere, cyane cyane ko wavuze ngo hari amafu, iyo umuntu avuze amafu ahita yumva ubukonje ako kanya. Ariko mvugisha ukuri nyine akose wowe. Ikintu cya mbere cyangoye kabora tangi. Uyu muntu n'akabosi yitonze buri kiganiro kiba cyabaye seri. Ikintu cya mbere cyangoye muri Musanze ni imbeho ya ninjoro. Ninjoro ndatitira. Navuga impamvu yahuye n'imbeho. Impamvu nyine urumva hajya ujyana n'abantu ku kazi ukagira ngo bazi ubwenge, ugasanga wapi nese nk'ubwo ngira imbeho uri. Ibintu bitangiye gusobanuka, ariko mu Rusobe ntago yari arimo. Birashoboka ko nese bari hano akora iki, nawe navuga impamvu ari aho. Ubujene yaramaze kudusobanura, nawe turamwakiriye. Ndabona hano undi musore w'igikara. Ape n'ubururu. Uyu nabe gikara. Ariko bishoboka uyu uriya nabe gikara. Kazungu rero. Ariko bishobora kuba yaraje ari kazungu, yagera mu majyaruguru kubera ukonje agahinduka. Uriya n'umururu. Reba umupira yambaye. Yitwa Kazungu rero. Kazungu turakwakiriye kuri Fine Media TV. Murakoze cyane. Umeze ute Kazungu? Meze neza. Mu majyaruguru habonye gute? Mu majyaruguru ni sawa kabisa. Mu majyaruguru ni sawa. Navuye i Kigali banyiterukana ngeze Musanze nitwa Kazungu. Ubwo wahinduriwe izina rero kigera mu majyaruguru? Nahinduriwe izina. Ariko kwita ubururu y'impeguka. Nasajye nawe ubururu ninde. Tutagendeye ku bwanwa. Reba ariko ngereba.
ako yambaye ubururu ntago ari aho ubururu ndorera nyine aho ushyira isura ashyira akaboko vana bako kantu k'ubururu nyine wambaye uzi ko wagira ngo ni idarapo wabonye umubiri wabo y'ikihe gihugu buriya se cyaba ari nk'ikihe gihugu ra nasubije ariko kazungu bimeze bite mu by'ukuri ibintu ni sawa cyane turashimira Fine Media TV na Fine Record cyane hejuru kabisa cyane hejuru cyane mu bicu muri filime ugaragara muri iyo filime ubundi ngaragara mu Urusaro uduhagarara dere ngo yaraza kubisobanura amba ibintu bikomeje kwivanga hano hari Urusaro hakaba n'Urusobe araza kubisobanura byose niryo kazi muraza gusobanya se aya ntago turi busobanye ni mu bivanga biraza kuba Urusobe aya ako boss ubanza boss wacu azana amaproje akurikije abantu afite yahanjare yavuga ati abakinnyi banjye ni mu Urusobe rw'ingendera abonamo tuvuge ko ndabonye bagakobwa keza kita Urusaro akora iyo proje baretse aho ibintu bigeze ndabona azazana urusaku ashingiye ku bantu ashingiye kuri ndetse uyitonda ariko wasanga urusaku ari uyu nguyu utaravuga akiranura nayo twumve ko atari urusaku wasanga uyu ni urusaku wowe uru Urusobe Urusaro urusaku we simbizi ariko wasanga ari ibintu hinjemo n'undi ariko ndabona afite ubwitonzi byatari kabisa ko kumanza ari ubukonje bwabagezemo ntabwo ari bisanzwe ubundi none hanga ikintu cyamurusha kwitonda ni ifoto ariko bishobora kuba ari umugeni irameta buriya niho wamenya ese impeta iriho agatimba ariko nta bintu by'ivi byagaragaye muri uru rugendo hejuru y'amazi oya twari bugende tugasiga amavi yari arimo yari menshi ariko gasasira ashobora kuba ari umuhanga umuntu utera ivi hejuru y'amazi buriya impeta turaza kumenya ibyayo twabonye uyu mukobwa rwose asa nk'uwitonze cyane ni amahoro mu majyaruguru hakuguye neza cyane mu Urusobe twakubonye ubundi mu Urusobe witwa ukoresha irihe zina Fifi wow utazi kusoma Fifi ubu Fifi araza kurya ifiriti na fanta Fifi ariko mu Urusobe ko bigaragara ko ari mu bantu bitonda mu Urusobe si mu Urusobe gusa nditonda no mu buzima busanzwe uritonda reka tuganire mu Urusobe uritonda muri filime cyangwa aho dutuye muri filime bamuhaye rero kwitonda ariko mu Urusobe mu Urusobe muri filime nyirize okay ubwo ni Fifi ngiye kuvuga uwo Fifi ntabwo yitonda usibye ko atanasaragurika ahubwo afite ubwenge bwinshi akaburusha ndetse ubwo muri abo bose akaburusha umugore mburusha umugore mbatsahura ngo bavuga menshi bakumva we ko avuze umugore reka twumve ubwo bwenge budasanzwe urumva Fifi ababona wenda ibindi bintu byiza cyangwa byinshi ni nawe ufata wa mugabo witwa Nzarura umwanya munini kuruta umugore aba afite mu rugo rero abamama bamwe na bamwe niba karenganya abantu niba umugabo wawe agiye ntabwo ikosa riba ari iry'umukobwa hari icyo aba yabuze ubwo rero iyo akibonye rero hari igihe abibona nyine akagumayo ibintu bishobora kuza gusobanuka Fifi uri mu majyaruguru n'ubwa mbere uhageze najyaga manyura gutyo ngiye ariko uri nko mu ndege unyura hejuru ariko ubundi kuhaba bwa mbere ni Urusobe rwatumye maba Urusobe wungukiyemo n'ibintu byinshi cyane wabonye n'uburyo bwo kwibera mu mizi y'ibirunga rwatumye hari byinshi umenya mu buzima bwanjye busanzwe bwatumye umenyera wenda n'ubukonje kuko hano hantu harakonja bwatumye hari icyo rwanyigishije mu mibereho isanzwe ubugize gutya urabyutse ubonye ikirunga noneho ukibona hafi yawe wumvaga bimeze bite nyine uba wumva ufite amatsiko nk'uko ushobora iyo utarabona ikintu icyo ari cyo cyose mu buzima bwa amaso ku yandi amatsiko uba ufite nyine iyo ugiye noneho ukakibona wumva wishimye kurushaho nawe wenda nayo amatsiko akagabanyuka
ni amatsiko akagabanyuka. Muri mu karere ka Musanze, iki ni ikiganiro gitegurwa na Fine Media TV kigaterwa inkunga na Fine Records. Muri mu majyaruguru, mu Rusobe mukina mwenyine muri abakinnyi baturuka mu kandi karere cyangwa se hari abandi bakinnyi mu majyaruguru mwaje guhura? harimo abandi bantu bakinamo binaha, ni n'abakinnyi beza. Mwanasaba abantu ko nyine bajya bareba Urusobe kugira ngo byibura banabone yuko cyane banabone ko i Musanze hari abana bafite impano bashoboye gukina, ntago abantu b'i Kigali babishoboye. Ako kana uvuze i Musanze ngo abana bafite impano? Yego, harimo abana bafite impano zo gukina nka dogiteri azi gukina no umuganga ukina muri filime. Matayo rero azi gukina, ari mu bakinnyi nabonye b'i Musanze bazi gukina. Hanyuma rero ndabona hano ibintu byivanze, mu kanya biraza gusobanuka neza. Tugiye kwinjira mu kanya mu buzima. Urusaro, Urusobe, ariko buriya umukuru si Urusaro. Urusobe murabyemera ko muri abana? Urusaro n'abana murabyemera se? Gasasira nawe urabyemera ko mu myaka uri watanze undi niwe ugomba kugaragara kari mukuru? Gute Urusobe ni rwo rukuru murabyemera se? N'ubu ngubu rurahari, no se Urusaro hari urwo ubona? Ndabona bihakana ariko arabihakana. Ushingiye ku ki papa? Kubera ko mbishingiyeho. Kubera ko mbishingiyeho. Mwebwe muravuga ngo Urusaro. Ngaho tubwira Urusaro tuyirebe, ica he? Tubwire tuyirebe. Ni kuri Media TV. Kuri Media. Byemeye ko Urusobe ari rwo rukuru rwatanye. Noneho impamvu mbyemeye nuko nyine wenda igishimishije nuko mutazaba babucura. No kurasa imbogo ndayirashe. Kandi ndayirashe ndayihusha. Aho gasasi hano ari meke. Aka gacuma mugani kashobora nyine impamvu mbivuze gutyo nose subize se ko abantu nkatwe harimo super deep. Mwebwe muri bakuru nyine, mwebwe muri bakuru Urusobe bivuze ngo ni ibiki ngumwe ariko abantu bo mu Rusaro byabatangaje. Ni super deep nyine. Urusobe ko batangaye abantu mu Gasaro bo mu Rusaro, ariko urabona ko ukuntu baza bitwara bisa nkaho mwe byabatunguye. Byahe kari amazi yadashyara hepfo. Twabyemeye noneho bisa nkaho Urusobe twemeye ko aribo bakuru. Nitwe bakuru. Reka tubemere ko ari bakuru. Buryo umuntu yaguhaye inda y'ubukuru arayiguha. Yamara kuyiguha nawe ushakisha uburyo wakora iki uzamwigaranzura. Rega ni nko gukina. Ubivuge ko Urusaro muzakora mugasumba Urusobe. Twebwe se nabo bafite intego, natwe dufite yacu. Uko byagenda kose twebwe icyo twatojwe mu buzima bwacu muri rusange cyangwa se mu buzima bwete, tuharanira guhora turi imbere. Asibye bishingira kuki cyangwa nako gacuma bavuze kari imbere yawe? Aka gacuma rero ni umuco nyarwanda. Sibyo? Iki kirahure tuvugisha ukuri. Papa wayigeze ngona muri iki kirahure? Papa wanjye yakinywereyemo. Sogokuru yakinywereyemo. Erega biterwa naho umuntu yavukiye Imana. Biterwa naho umuntu yavukiye. Reka nkubwire, niba iwanyu mwarabaga ahantu mu cyaro buretse se guma mu kiganiro. Reka mvuge niba warakuriye utamukomeretsa baragasasira yanyuze kure. Ibintu byo kwambuka amazi arabimenyereye. Ketchup gereka ngo ketchup yaravuze. Ni fifi. Fifi yaravuze, sorry fifi. Binavuga tubyumva. Amaze kuri indege isho zitarenze 8. Wenda izo nizo nzi uko bwanjye. None yambutse amazi aseyita umuyadispora. Ni umunyaspora. Umuyadispora. Diaspora. Diaspora. Urakoze. Ngo kazu.
ariko urusaro batangiye gutsindwa uyu nguyu aragira ngo murakina. hanyuma reka rero tugaruke kuri filime by'umwihariko twabonye ko ari iya mbere. Wamaze kuvuga ku bakinnyi b'amajyaruguru uvuga ko wababonyemo ubuhanga. Tugiye mu mibanire uko mwarimo bayeho none cyangwa se uko mubaho muri mu majyaruguru bimeze biti? Biba ari byiza cyane kuko ngewe niyo natashye mu bintu nkumbura n'ukuntu tubana inaha i Musanze. Ni nk'igiki kumbura iri mu majyaruguru cyangwa se nako iyo uri i Kigali ni igiki kumbura cyo mu majyaruguru? Mu bijyanye n'ibintu ntabyo cyane ariko ahubwo abantu hari umuntu wa mbere witwa Njero iyo yabaye happy aba yasinze niwe muntu wa mbere nkumbura nkunda uburyo rwose aba mu happy. Bigenda biti ndavuga bya bintu ajya kubwira ndumva mu Rusobe harimo udushya cyane cyane. Eugene bimeze bite mu Rusobe noneho nagira ngo nawe udusangize mu buzima mu bakinnyi b'Urusobe ugereranyije mu muri nk'abangaye kubera ko nabo ni filime izakomeza ariko bisa nkaho hari abandi batari bagaragaramo. Buriya ngewe umubare ndawuzi ngewe naje nyuma noneho abazi nabo tubana kuri waje ikigoroba cyangwa waje niya kabiri? Naje nyuma waje nikurikira ariko ntaho ndi bucura ariko hari abo nyine ntazi bakinira ahitwa ko ari mu cyaro nyine ntabwo mbazi umubare wabo niyo mpamvu. Hanyuma twatugarutse mu mibanire n'abakinnyi ubundi babimeze biti? Muri filime nagiye nkinamo cyangwa izo nageze ku matele yazo. Urusobe ni filime igerageza kubana neza. Ni filime abantu bayo abenshi bari mu kigero kimwe. Barahuza rero no kuba abayobozi bacu ntago ari abantu bifungafunga. Ntago ari ntago nka producer wacu ari wa muntu nyine wigira nka director w'ikigo. Oya sorry. Jameson y'igice hari undi ukunda Jameson y'igice yitwa Crema ariko nyine ni abantu nyine tubana neza. Crema ninde? Nanimateri ariko urebye nabi yabikwiriza. ubwo nyine ibyo nari kubwira nuko tubana neza n'abantu twumvikana. Hanyuma agira ikintu uvuga ku bakinnyi bo mu majyaruguru muri filime nabonye mukinana? Harimo abakinnyi bazi gukina byanadutunguye no gukinana nabo. Hari igihe ugenda nk'ahantu ukavuga uti ubu ngubu tugiye gukinana n'abantu nukubanza kubigisha nukubabwira ngo bacaha bakagira gutya ariko abakinnyi bo mu majyaruguru ntago baturuhije pe ni abantu nyine wagira ngo bari basanzwe bakina. Nukuvuga ngo waje uzi ko ugomba kuba n'umwarimu ugakina ukaba n'umwarimu? Ngenza gukina mu majyaruguru numvaga ko abantu bazaduha baturutse mu majyaruguru nyine bashobora kuba batazi ibintu bazaba barimo ariko nasanze ari abantu biyaminiye atari abantu ubwira ngo urasoma scripting iminsi 3 kugira ngo aba yayifashe. Ni abantu nyine biyaminiye dusomera hamwe tugakinira hamwe ntawe usigana none. Abana b'Imusanze noneho biyaminiye. Abana b'Imusanze rwose big up. Tugarutse hanyuma rero ku Urusaro. Urusaro bimeze biti? Urusaro nge nkuko mbibona Urusaro kudeshapa icyo mpamya cyo ngewe ku giti cyanye nuko mbibona nta filime mu gihugu cy'u Rwanda izarenga Urusaro. Wow. Shingiye kwa kintu twasanze Musanze no kubo twazanye. Ibyo bibaho buri muntu we nakenisa. Nge mvuza amarangamutima yanjye nyine tu. Nge impamvu nyine mbishingiyeho nkankurira amarangamutima yanjye. Shingiye ku byo twakoze twebwe n'abana b'Imusanze biri hejuru cyane. Icyo mpamya cyo giye w'amahirwe mbiha nitunasohora episode imwe ya mbere nyine reka tuzakoreterera igihano cyangwa turera arabiye zaduhiga ngo mwishinga w'igitubwiye ngo turera turayira nisohoka
nta muntu w'umusore uri kutuvugisha ariko oya umusaduremewe umva turi kubafasha kubera ko umuterankunga ari umwe nta numujye ngo n'urundi rukundo ariko rwose namwe murababaje erega mwize mu gifaransa umva nuko tudashaka gukoza isoni umuterankunga ariko murakabije mureke kurumwegerana muganire akira ariko mushobora kugwa mu mazi mucunze nayi koko turamuka wenda dusohoye agace kamwe aka episode kamwe muzo twakinnye ka filime Urusaro suru Urusaro uyu ni Urusobe byarasobanye agace ushaka agace kiki umva iburetse buri muntu wese aha ngaha afate kakaboroke nta bintu byinshi akaboroke ku buryo azajya avuga akaboroke urumva ku buryo buri wese azajya abazwa ibye akamenya ibyo asubiza uravuze ngo buri murafata agace ke akaboroke afata agace kakaboroke nisohokanye ikintu mpamye dufite ishusho dufite sound dufite n'ibitekerezo bizima kandi ariko ibyo no mu Rusobe birahari kambere karasohotse nabyo ndabizi yego nabo barivugira nabo barahari ariko icyo mpamya cyo twebwe nisohoka arabe leta duhiga nzabiki yago zuri ikizabiki shaka dendo byibura nka dendo arabe leta dushaka kurusaro nzabiki dendo byibura cyangwa se uzaba imbata turi mu minsi mikuru subone abantu bagukoresha nibamenye umva nimubona batakubaza uzamenye ko ibyo kuvuga wenda uzabe dendo atangira itoze kurara mu kibuti se ko ahindutse dendo ari ku gitanda byagaragara nabi ahagaze kukuri kwe nanjye nguhagazeho twebwe turi tayari umva twabarutse uduce twacu umuterankunga wanyu mwese n'umwe ndabibona ku mipira yanyu mwese mwanditseho Fine Records Fine Media TV byose ni Fine byose ni Fine nuko gusa umuterankunga mukuru Fine Media TV ni igitegura ku nkunga ya Fine Records. Wow, ibintu byiza cyane. Tugarutse ku Urusaro. Urusaro muraje mugeze mu majyaruguru mu mizi y'ibirunga ahantu hakonja cyane byagenze bite? Bo bibonye gute? Nkanjye ndyama nzindutse. Ndyama nzindutse. Nkimara kugera hano mu majyaruguru. Naje wenda mvuga wa mugani nkuko avuga ngo baje bita ngo bavuga ngo bazaza ari abarimu natwe twasanze inanga hari abana bafite impano hari abamama none hari nk'umumama wari usanzwe ari mu muco abyina muri Bari National abyina mu matorero ari byinshi yagiye dukorera aduhuza n'abana mbese ni wari ufite abantu bafite impano kandi koko nasanze inahangaha muri Musanze izina ry'Imana ishobora byose ndamanitse akaboko hari abana bafite impano ishoboka ku buryo byose ni igiki umuntu yakitega muri filime Urusaro igiye gusohoka mu gihe cya vuba filime yacu uburyo ishingiyemo ni ukuvuga ngo ni uburyo nyine ishingiyeho cyangwa ishingiyemo byose birashoboka dutera inkunga babwire izajya isohoka ku wa mbere ice kuri Fine Media TV ku wa mbere saa 3 ku wa mbere nyine uyu wa mbere tuzabona Urusaro saa 3 tuzagaruka imbere ya kamera ya Fine Records ariko ikintu mwese namaze kubona umuterankunga n'umwe filime zizanyura ahantu hamwe mwese wenda tugiye kugaruka ku bihe bitandukanye izi filime zizanyura Urusaro ni filime itarajya kuri Fine Media TV ariko umuntu witeguye kuyireba ubundi wavuga ko nko mu bintu bitatu by'ingenzi umuntu yahitabona amako kanya cyangwa ushaka kuvuga kimwe muri tuzayibona no kuvuga ngo twebwe twibanze ku buzima rusange bw'umuturage cyangwa se ubuzima rusange bw'imibanire hari icyo bita uko zubakwa uburenganzira bw'umwana ihohoterwa rikorerwa mu ngo uburyo bukemurwa n'ubuyobozi uburyo bwegerezwa abaturage kugira ngo ibibazo byose bikemuke twebwe ntabwo twagiye mu mujyi cyangwa
twabanjirize aho ibibazo bibera naho ngaho rero twebwe twibanze inyigisho zacu ni ukuvuga ngo ni izo ngizo. ubwo filime ikaba izajyaho ryari? tariki 3 z'ukwa mbere niyo makuru mfite. tariki 3 z'ukwa mbere hazashya kabisa, si no gushya gusa hazagurumana. tugarutse ku Urusobe. Urusobe bimeze bite? Tumaze kubona igice cya mbere abantu benshi baragikunze kandi ni cyiza. Urusobe noneho rwo ni ryari? Urusobe rutambuka kuwa gatanu wa buri cyumweru kuri YouTube channel tugende gahora uterwe inkunga n'iki na Fine Record Gica kuri Fine Media TV. Ego nizagica ijambo wabwira abakunzi ba Fine Media TV by'umwihariko bagiye kureba iyi filime, bakomeje kureba filime Urusobe? Abakunzi ba Fine Record muri rusange ari abareba Urusobe, ari azareba Urusaro, ari abazareba ibindi bikorwa byose bya Fine Record, twabashishikariza gukora subscribe kuri Fine Media TV. So kuvuga filime kubera ko nayikinnyemo cyangwa iki? Iriya filime irimo abakinnyi b'abahanga. Nuko mutabyemeye mwakabaye mukoma amashyi. Ariko byarangiye Urusaro bayamanitse. Aha, Urusobe ni filime nziza, nakunze uburyo screening yayo yagenze. Twabonye abantu abenshi banavuye i Kigali, wumva umuntu ufata ugira uwo mutima wo kuva i Kigali akazi naha kubera iyo filime, wenda utari bunamuhembe ngo waje, byibura agakora umutima agakora icyo kintu akaza. Noneho ikindi baza banareba filime nziza, buri muntu wese kuri ubu ngubu buri muntu wese tuziranye cyangwa abona agiye nyiha nabo bakayisharinga, bagenda bavuga ngo iyindi ni filime bakunze. Rero abantu batangire bayikurikire nikabacike, buri wa gatanu bazajye bayireba. Buri wa gatanu saa 3. Yego saa 3. Ni filime nziza irimo inyigisho, ntabwo dupfa gukina gutyo gusa nyine tu. Haba hari impamvu, haba harimo inyigisho, hari icyo tuba dukeneye nyine kwereka abantu. Ubwo twizere ko abakunzi banyu bakunze filime bawe mutazabatenguha. Sha nibibaho, tuzitanga ku bwabo. Kuwa gatanu saa 3. Wowe uzi ikintu ugiye kijya kukubaho, filime zose ajya kugukinisha upfa urangira uvemo. Bibe mu Rusobe urimo, ariko Urusobe komanza rujye kwinjira mu Rusaro, urukumva n'urwo Rusaro wowe urakina sene za nyuma uyu munsi. Hari ibintu bigiye kuzagaragara mu minsi iri imbere, tuzongera duhure noneho filime zose zasohotse. ariko tuza nta kibazo, ikintu tuzakoresha buretse tuzareba kuri views, sibyo? Ubundi turebe na comment, oya neshaka zabari kamwe cyangwa se nta kibazo ndamubwira noneho reka Urusobe ibyo batangiye. Ngewe ku ijambo wenda ku bwanjye nagera gute, urumva nagira ngo shimire umuyobozi wa Fine Record uburyo yatwitayeho akadutera inkunga mu buryo bushoboka, tukaba twaragaragaje impano zacu kandi nanone tuje gufasha bagenzi bacu. Mu by'ukuri mu myaka dukinnye sinema, ariko nta muntu wigeze umbwira ngo ngwino uzamura impano zaha naha gutya na gutya, ariko narabyishimiye cyane. Imana izamwongerere kandi muhe umugisha pe mu buryo bushoboka. Gira ikintu uvuga rero kuri Fine Media TV, abantu iyo filime zacu ubundi ni nk'icyo wabwira abakunzi? Bo Fine Media TV niho filime Urusaro izacu. mu kwa mbere tariki 3 isaa 3 zuzuye. Azaba ari kuwa kangahe? Azaba ari kuwa mbere. Azaba ari kuwa mbere. Azaba ari kuwa mbere. Nta birebe, reka nk'odureba. Erega baraturwanye kandi twebwe twarize. Twebwe ikintu twasabaga 3 z'ukwa mbere. 3 z'ukwa mbere. Tutabaye na kalendari se. Twasabaga abafana bacu n'abakunzi bacu ba Fine Media TV, yaba Urusaro yaba Urusobe, baduhe subscribe, comment, share, ibyo birahagije pe. Ahubwo byakabaye ngombwa ko bazajya baduha amanota nkuko
ketchup avuze amanota azajya muri komite none ayo manota turimo guha tushaka twebwe turi abanyeshuri ibyo mwigira byose urusobe on top rwose urusobe on top reka nkubaze n'iki wizeye mwakinnye byibura kizaza kikarebwa kigahita kirusha views urusobe rwasohotse ubu ngubu banza umbwire icyo wizeye wowe mani reka nkubwire uretse mbanza nkubwire gasasa ndeka kwirirwa mvuga ibintu byinshi wewe wenyine nuza kumva ko ibintu akubwira ukuri uza kugenda ureba ahantu kunje amavi urebe ujyeho urebe ahantu rugeze amavi ubundi ko mudashimira director wanyu arabamyutinga amajwi arabamyutinga mu kiganiro bavuga twebwe ntutumyutinge ntabwo bigezamo ariko njye navuze ntari ko kuki utavuga ngo director wacu bose twebwe twarangije tugiye kugana ku musozo w'ikiganiro tuvugisha ukuri njyewe mbere na mbere ndashimira boss wacu ndabanza mushimire ku ruhande rwanjye njyenyine kuba yaranekereje njyewe ku ruhande rwanjye njyenyine ndashimira cyane Imana izamumera umugisha kuba yaranekereje akaba yankura i Kigali nkaza gukorera i Musanze ntabwo byari ubuntu ntabwo byari amafaranga makeya ariko yarabikoze rwose mbona umushahara unejeje nza gukora anatuma ngira experience y'ubuzima ikindi ndashimira director wacu Ibra azamuke hejuru cyane Fine Media TV yaguke abantu bose bayimenye ikindi ndashimira buri muntu wese ureba urusobe ureba ibikorwa byacu nka Fine Media Imana igibaho umugisha kandi natwe turabakunda nkuko mudukunda ko mubikora kubera urukundo ngewe mbaye ncumbikiye aho reka mugenzi wanjye akomeze amagambo ashize uvuga cyangwa reka dushimire Fine Records reka dushimire Susa Garden Urugano Place reka tubashimire Shondo reka tubashimire Snow Hotel Classic Lodge reka tubashimire Best View Hotel nabwo reka tubashimire La Victoire Chez Claude reka tubashimire Setraf ya Placide mwarakoze cyane Musanze Kev mwarakoze cyane reka dushimire na Boss Urumere ndamuvuze reka muhere ariko sindirindirize mwavuze reka muhereho mugisha Emmanuel rwose nubwo atari hano ariko yewe nawe uhari nubwo ko boyi nta sori Emmanuel reka nanjye mushimire ku giti cyanjye yarantekereje yanzana mu rusobe atuma nyine nanjye hari ibyo menya man ntabwo byari byoroshye yakoze umuntu ugwagurutsa none reka mbabwize ukuri shaturya neza njye natangiye mvuga ibiryo ndanangiriza mbivuga noneho nyine baduha urusaku bihore urumva nyine batwitaho ni abantu badufashe bakaduha agaciro nyine aduhemba neza tugaburira neza turyamisha ahantu heza ko bashoboye urumva ni umubosi yaguha akazi akagukinisha mwamara gukina akavuga ati dusohoke tujye kunywa akantu mu gisope ni ukuri boss respect nubwo udahari ariko rwose turagushimira turashimira n'abafana bacu muri rusange abantu badukurikirana mwese turabashimira pe muri ingenzi kuri twebwe reka dushimire nanone Urusaro baradufana icyo ni icyambere mufana Urusobe cyane baradufana pe nyine bigizaga nkanako namwe murabizi ko tubarenze ariko hagati aho Urusobe n'Urusaro ni filime zimwe nyine urumva ni filime ica kuri YouTube imwe nyine nubwo mwabona Fine Media TV nubwo mwabonaga nyine duharira ariko turabavandimwe turabantu bamwe so mukomeze rero murebe Fine Media TV musubscribing kandi muba batera nkunga bacu mu bikorwa mu bitekerezo mu bintu bitandukanye natwe turahari kugira ngo tubashimishe murakoze ndashimira boss wacu nkuko yaduteranyije akafata filime imwe projet imwe akayita Urusobe indakayita Urusaro no kugira ngo twese dukorere umuryo umwe cyangwa se tusenyere umugozi umwe ariko by'umwihariko ndamushimira kuko yadutekerejeho hari benshi cyane dukora akazi kamwe ariko by'umwihariko akaba yaradutekerejeho kandi ngashimira abanyamusanze by'umwihariko kazo ntago bakwemeje cyane
baratwemeje n'Urusobe barabemeje twe tuzi ngo ni twebwe twa profesi impano nshyashya ariko nshimishijwe nuko no mu Rusobe ariko byagenze ubu ni Fine Media TV niyo izo filime zose Urusaro Urusobe zigiye kuzajya zicamo kandi abakinnyi bose mukunda niho muzajya mubasanga. Bwa mbere na mbere ndashima director wacu cyane pe nawe ni umuntu mwiza nta burakari nimba wishe ikintu ntago ariko bihora arakubabarira ugakomeza. Ikindi twateye blague hano tuvuga ku by'Urusobe n'Urusaro zira ni blague dukorera umugabo umwe bica kuri cana imwe tugomba gufashanya twese muduhe subscribe muduhe views mudusharingire na comment zanyu ziremewe murakoze cyane Imana ibahumugisha. Reka dukomeze dushimira abaterankunga mwese mwagize uruhare muri ibikorwa bya Fine Media TV. Fine Records turabashimiye cyane, Best View Hotel turabashimiye, Susa Garden turabashimiye, Filondor Guest House turabashimiye, Urugano Virunga Place turabashimiye, Final Guest House turabashimiye mwarakoze cyane, Shagi Garage mwarakoze cyane turabashimiye, Snow Hotel mwarakoze cyane turabashimiye, Musanze Caves mwarakoze, Peace of Rwanda asante sana mwarakoze cyane, La Victoire Liquor Store Claude turabashimiye cyane, Nyakinama Academy turabashimiye cyane, Setwafu ya Trump turabashimiye cyane, Placide mwarakoze cyane, turashimira boss Mugisha Emmanuel warakoze cyane kubw'ibikorwa byose bya filime ugenda utera inkunga by'umwihariko uzamura impano z'abana bo mu ntara y'Amajyaruguru. Imana iguha umugisha. Reka mbibutse ko muzajya mukurikira Urusobe kuwa gatanu guhera isaa 3 za mu gitondo ndetse na filime Urusaro kuwa gatatu isaa 3 zuzuye inkoko niyo ngoma. Izo filime zose zizajya zibageraho kandi muzajya muzibona ku buryo bwiza bubereye ijisho. Subscribe ni kuyikora ni ngombwa, notification ntibagire ukanda kuri karakazogera, comment zanyu tuba tuzikeneye kugira ngo tubashe kumenya ibyo mwifuza kandi mukeneye. Mu minsi mike rero hari n'agaseke tuzajya tubafungurira isaa 3 kuwa mbere, ngira ngo iyo minsi yose umushatse mwayibookinga kuwa mbere kuwa gatatu ndetse no kuwa gatanu. Turabakunda cyane. Ciao ciao.